Muraho, amazina ni Iradukunda Seti Emmanuel, munzi ku izina rya Mayeri Sirius. Iyi ni season ya mbere, episode ya 9. Dukomeje kubashimira mwebwe mwese n'ubwitange mugira mukadukorera kuri subscribe, kandi tukongera kubashimira na comment muduha. Niba mubona ari nziza, muduhe comment zo gukomeza. Murakoze. None sinzi iyo ndabihera, ariko byanga byakunda mu cyumweru gitaha. Naho ubundi ibyo mba ndi kukubwira mushiki wanjye rwose nibyo pe, kuko uri kureba uracyari umwana mutoya, ejo hawe hatazaba habi ugasanga ibintu bigukozeho kandi wari ufite amahirwe yo kwiga ntacyo ubuze. Nk'ubu ngubu kuba ntiga ngiye kuba ntaravuyemo ni ikibazo gikomeye, ariko wowe ntabwo ushobora kubyumva. Nawe mbwira, uramutse uvuye mu ishuri ungana gutyo, umbwire ikintu wazimarira. Nakimara da, nakimara. Ubu se abandi barivuyemo si uko ari uko bari Ariko kuki wihagararaho wagiye wumva yuko umuntu ari kuguhana ko? Mbese ko bayikoreye zasubirayo? Aha. Wanze kwitwa mukecuru, sinzi icyo uri cyo rero, nimba uri inkumi simbizi, ntiwumva umuntu ungana utyo utumva. Ibyo rero njye ntubimbwire, nshaka kumenya data wambyaye. Akarenze mwakoroshyiraho amagara koko, njye kwicuza icyatumye nkubyara. Kuntera imbabazi narakubyaye ko ndeba ubu ntunurira. Uyu munsi wa none ngiye gukwepa agatunge, n'umunsi uyu umwe ntabwo tuzongera kubonana. Nzamwihisha paka atazongera kumbaza akazi. Ariko ubundi Nyanzi nkubaze, nkeneye kukubaza igituma uvuga amagambo menshi, ukavuga ubugambo budahwitse, ugatikanira ubusa. Ubundi Nyanzi wumva mu mutwe wawe hakoze hati kusigaye urisha buri wese, wumva ikibazo ufite ari ikihe? Usanze ndi inka cyangwa usanze uri ubwatsi burya? Si ndi ubwatsi, nturi n'inka, ahubwo mbona uri igisimba muntu. Niba utari ubwatsi simbe n'inka, sindi igisimba ashinguka imbere. Ubuse ngusuhuze cyangwa mbyihorere? Tuza cyangwa ubireke. Nabiretse humura. Ako sheri ubundi wigize ute? Ubwo kunsuhuza nabyo bigiye kuba ikibazo. Se wowe urumva wakora iki? Ko nkubajije icyo nkora. Uriya mukobwa ni mwiza we, hagomba kumbwira izina rye byanga bikunda. Amazi nagutumye wayabuze cyangwa wayashyuhije mu ibase? Erega aya mazi ari bushyuhe wambwiye izina ryawe. Ari bushyuhirizwe mu izina ryanjye se? Kumenya ni iby'agaciro kuko biri butuma ashyuha vuba. Nyanzi mbabarira umbwire, mu by'ukuri mfiki nawe n'abandi bose ni ukubabwira, niyo mvugo yawe, niko waremwe, niko wavutse, ni uburere buke, mfiki nawe. Mbabarira umbwire nimba narakosheje twiyunge. Komera madamaze. Yego nawe madamaze. Kumvugisha nk'utanze ariko. None se wowe uranzira? Isura si kuko nkuzi ubucuti na musaza wanjye. Uruwahe? Musaza wawe nde? Ariko si gusa urukundo rwatumye musa. Uzi ko yakwanduje agasura? Yitwa nde se ubundi? None se bro, duhindure ikiganiro. Uriya mukobwa bike byanyu. Uri kumbwira uwuhe sera? Ko nawe ukunda kwigurutsa, ubwo numva ubwo urandambiwe. Oya bro, wididimanga, ahubwo nakubazaga nti uriya mukobwa bite byanyu? Ariko se amaso yawe arebera mu mwijima igihe abandi barebera mu madarubindi? Ko nta mukobwa nzana aha wamubonye? Bro, reka tuganire ikiganiro. Oya, tugihagarike bundi, buriya nagira ngo nkubaze ibintu. No kudidimanga bizamo se kutitira ubaye iki? Iri zuba ryo mu cyaro naryo riramena imbwa agahanga koko. Ndabona ngeze iwanjye, reka nkomange numve. Navugaga gukomanga, naho kumbe wibereye inyuma aho ngaho mu gikari. Nari inyuma. Erega ibibazo byarandengeye. Kuje udutunguye se utatuvugishije. Yego baba uruguyemo pe. Impamvu nkubwiye ngo buretse intoki zanjye ziranduye, mbonye wambaye akenda keza cyane nanze kukwanduza. Muraho muraho noneho. Muraho muraho. Amahoro amahoro. Amahoro amahoro. Ngeze inaha nsanze harahindutse. Uzi koko nahasize atari ko biri, ariko se ko mudafungura ngo mume kare bimeze biti? Yewe, n'ibibazo biba ari byinshi bigatuma umuntu yibagirwa bimwe mu byo yari arimo. Naho ubundi se wa muntu we? Ndetse reka nkubaze sheri, ubundi ko hari umukobwa w'inzobe twahuye mupfaniki? None se sheri, abantu bose b'inzobe tuba dufitanye amasano? Oya nako sheri, nari mbikubajije nabi. Twarahuye arambwira ngo uri musaza we. Ese sheri yakubwiye ko yitwa nde? Sheri byanciyeho ntabwo nigeze mubaza amazina ye. Sheri uzi n'akandi nibutse, yageretseho kumbwira ngo turasa. Sheri ngo turasa? Ese ubona dusa? Iyo ndebye ukabona nawe ubona dusa? Siko binteye gusubira mu mafoto. Gatu, iri cyo nkubaza uransubiza? Utekereza ko icyo mbaza nyifitiye ubushobozi se? Yego da, nta bikakaye birimo. Mbaza nta kibazo. Ariko umukobwa bita Dansira uramuzi? Dansira? Ubwo ni ukubera icyo mbajije Dansira? Nta birenze, ahubwo icyo nkubaza, ndeba mu maso. Dansira ubona dusa? Dansira? Dansira mwana. Uzi ko ntajyaga mbibona? Usa na Dansira neza koko cyane. None se abantu basa n'asano? Sheri duherukana umbwira ko ugiye kureba mu mafoto. Mfite amatsiko. Mbwira rero. Amatsiko mfite rero, wasanze dusa? Sheri, ntacyo mfite cyo kugusubiza. Hari ikintu nkinze ariko. Sheri, wambabareye ko ngusabye imbabazi. Sheri, amafoto warayabuze se nkuzanire ku yanjye? Gatu, mbere y'ibindi byose, Mayeri mwavuganaga ngo iki? Ngo Mayeri? Wididimanga, wigira ubwoba, mbwira icyo mwavuganaga gusa. Ko tutazimuraga se ntacyo pe. Impamvu nkubajije, numvishe izina Dansira ngo turasa. Ngaho noneho nsubiza icyo nkubajije. Niko yambajije. Nibyo koko yambajije koko ngo barasa. None se wowe ubona basa? Gusa se kahubwo ari nk'inobo. Nese sheri, ufite ikihe kibazo? Narakubajije ngo amafoto warayabuze, ntiwagira icyo unsubiza. Aho kunsubiza warimyoje, ufite ikihe kibazo? Sheri, reka nanjye nabuze uburyo nabikubwiramo. Nararebye neza nsanga dusa. None se usanze nawe umukobwa ari mushiki wawe basi? Okay, reka muhamagara aze hano, hanyuma urebe yuko uwo mwaganiriye ari we. We sister, enda hano nkubwire. Bimeze bite basa? Kutahikije basa. Usuhuje nde hano basasa? Ntago mvuze ko musa, ahubwo mvuze abasani. Ntaho ntaye ariko n'ubundi murasa. Ego kowe ubisubiyemo. Ariko muraziranye. Uyu se si wa mukobwa nakubwiraga? Ko ndeba uje n'amatelefoni se, uje kumara iki hano? Nari nkuzaniye telefone bari kuguhamagara. Ngo yimpereze, mpereza hano. Ngo iki? Ninjye ubajije? Oya, nari ndi kwibaza ngo ko ndeba usa n'aba bantu uturuka he? Never, simbyumva. Ariko mama nkubaza akantu uransubiza. Ni ibiki se mwana wanjye? Ndagusubiza nisanga ari akantu nabasha kugusubiza. Uriya mukozi dufite aturuka he? Umbarije iki se mwana wanjye ko numva icyo kibazo kugisubiza bingoye? None se ahubwo umukobwa w'inshuti ya Mayeri uramuzi? Umufiteho ikihe kibazo se nyabo? Ubundi ibyo bibazo byose umbaza bihuriye kuki? Mama, impamvu nkubajije ni uko nabonye basa. Nawe ujya ubibona? Yewe mwana wa, nari ntarabireba ariko ndaje nshishoze ndore. Ubundi mama, umuhungu witwa Mayeri ko bambwira ngo turasura muzi? Ego simbyumva warushye. Mayeri yagize ate ko rumva bari abantu bamuvuga? Ehe, reka mbasatire menye n'abaribo. He, cya gisaza kirakaze. Ahe, ibi bintu nuwabintu rurarukoze rwo kwa Mayeri rwo rurajya. Kono bavuga upfunapfuna ubaye. Kiriya gisaza na kiriya gikozi cyo kwa Mayeri mufitanye gahunda. Nyanzi, ndabizi abagore mugira amagambo. Uraba utarakingukirije uriya mwana yuko uriya niwe data ashatse kuvuga iki? Uriya niwe byanga bikunda. Burya kuko abantu bavuze ibintu babonye. Ubu se ndabimubwira Mayeri koko ko tuva indi mwewe. Ndumva mfite ikibazo we. Iki ubaye iki? Ubaye iki kuri kuzurira? Sheri, ubaye iki? Bigenze biti? Murabona ubutatu? Oya, nta Maye, ubaye iki? Oya. None se ubaye niko mwabana ubundi muri kwiriza mu biki? Nta discipline mugira? Ntago ari cyamaye nka data. Uyu mwana urira abaye iki? Ageze ahate? Maye, enda hano nkubwira. Maye, uriya mukobwa mwamenyaniye mbese ubundi mumara igihe kingana iki? Ye, ni iki kiri kugutera kumbaza ibyo? Isi ibyo birakureba. Kanjye kwirebera sheri sinzi ikibazo yanagize. Wa mwana uba muzima urarwaye. Uriya ni sheri wawe kuva ryari? Vie. Okay, ubu birahindutse. Sinkuva imbere utambwiye ikintu kiri gutumya umbwira ayo magambo. Mwana wa, egera hino nkubwire. Mbwira vuba kandi ntunyerereze nshaka kwirebera ibyo ndeba. Rero mwana wanjye, ikineye kukubwira ibi ngibi. Vuga ariko kuca ikibunguri mu biki? Reka nze nkubwire ngo wimukunda. Nako reka ne kudondobekanya nk'abagore. Nashaka kukubwira ngo uriya mukobwa mukundana simushaka kuko ni mushiki wawe. Ngo iki? Uvuze? Ni mushiki wawe. Hey, umva hari ibintu ntago ndi kumva icyongereza uri kuvuga icyo ari cyo. Ngwino ujye kubitubwira nawe yumva. Umva ndavuze ngo vayo sinkusiga ahangaha. Icyo nkeneye ni ukubimbwira. Ariko se mwana wa, ko nkubwiye akantu nk'umuntu mukuru? Ndakubwiye ngo nta bukuru, vayo ujye kubitubwira. Waretse kuneza abantu mwana wanjye, wineza abantu. We ko wabanteje, kuki utabimbwiye mbere ya hose? Ababyeyi nkamwe mujye mureka kurindagira. Wari uzi ko ntazakundana nawe. Icyo nkeneye ni ukubitubwirira hamwe. Vayo tugende sinkusiga. Aha. Mbona musaza wanjye se ko ndeba barimo kuryogerana bari mu biki? Iki? Ibi ni ibiki? Byagenze bite? Yemwe abahano, yemwe yemwe, yemwe yemwe. Yemwe yemwe yemwe. Yemwe abahano. Muraho muraho. Hano habaye iki? Nshaka yuko udusobanurira. Hano habaye iki ko ndari bikomeye? Hano habaye iki? Uyu nanjye sinzi iyo aturutse. Ubona badasarikuriza cyane bigenda bite? Mwese muceceke, papa afite ibyo ashaka kutubwira. Nawe uri kurira, ceceka aho ngaho. Rero bana banjye rero nubwo nabateranyije ahangaha nyine murabibona, murabona ukuntu rero byagenze. Rero mbabwire kera ubundi muri makeya mwese muri makeya muravukana mwese nako nabivuga. Mama bana bane mumbabarire, abonye mbabwire nambahire uriya muvindi. Mbahire ni uwuhe? None se mutunze umuntu mutazi izina rye? Abahe muri aba ngira Mayeri na Nyiramwiza, hakiyongeraho Dansira n'umukozi wanjye Gatuza. Muri abo Mbahira ni uwuhe? Uwo wita Gatuza niwe Mbahira.